aho ntazawushwanyaguza nk'uko yabyigambye ko azashwanyaguza umwami Kigeli akiri muzima. Urumva rero konsiyo neza abanyarwanda aho zishingiye ni ukwibaza umuntu wavuze ati nzashwanyaguza umuntu akiriho aramutse abonye umugogo we yawukoresha iki. Kuri uyu mugoroba ndagira ngo umare impungenge abanyarwanda kuko hari petisiyo twasinyaga ejo kugeza amagingo abanyarwanda bakaba barimo gusinya ari benshi cyane banibaza bati dufashe iki Boniface Benzinge. Bwana Benzinge, ubufasha wifuza ni ubuhe? Urifuza ko abanyarwanda bagufasha iki cyane cyane ku mwami yaraniye ko avugira abanyarwanda bose atavanguye amoko? Ubu ukaba usigaye ari wowe chancelier y'umwami unafite n'iki kibazo mu biganza byawe. Urifuza ko abanyarwanda bagufasha iki magingo aya? Icyo nifasha abantera w'inkunga ni ukwamagana ibitekerezo bya leta y'u Rwanda. Icya mbere hari n'itegeko rigenga impunzi. Umwami yari impunzi yahunze u Rwanda abitewe n'Ababiligi, kandi n'igihe yagombaga kurusubiramo niho repubulika bari bashinze zagiye zimuzitira, naho Paul Kagame agiriyeho nk'uko nabikubwiye mbere yaje kumwibwirira ubwe ngo natahe ngo ariko nk'umunyarwanda usanzwe, undi arabimuhakanira. Kandi nk'uko wabisobanuye n'intumwa yagiye atuma si ubwa mbere, ni kenshi birenze 4 ibyo bose yagiye abahakanira. Maze rero icyo basaba mwese ni ukwamagana icyo gitekerezo cyo kuvuga ngo umwami najye gutabarizwa i Rwanda, kuko dukwiriye kubahiriza igitekerezo yagize akiriho. Umwami ni w'abanyarwanda bose, ntabwo ari uw'umuryango cyangwa se n'uwa imbaga y'inyabutatu. Leta y'isi imufiteho ububasha. Ikindi hariho itegeko rya Nations Unies. Nk'impunzi yagendaga kuri travel document ya Nations Unies. Icyo ni ikimenyetso cyerekana yuko yahunze u Rwanda. Kirazira rero mu mategeko ya Nations Unies yuko impunzi bayijyana ku ngufu, yaba ikiriho cyangwa se itariho, n'umurambo wabo. N'umurambo ntabwo bashobora kubijyana ku ngufu. Ibyo bintu rero ndagira ngo tuzamaganire hamwe, naho bavuga arizo bazanye bitwaza ngo bamwe mu muryango we ngo bemeye yuko bakwiriye kumucyura i Rwanda. Abo bantu nk'uko nabasobanuriye, umuryango, umwami yabaye umwami ntabakiriho umuryango, ni umwami w'igihugu, ni umwami w'abanyarwanda. N'umuryango naho waba ushaka icyo si ukuvuga yuko uba ufite uburenganzira bwo kugira icyo umuvugaho. Twese dufite uburenganzira bwo kugira icyo tumuvugaho nk'abanyarwanda. Rero nibyo naho haza bamwe mu muryango, kandi byarabaye ubu bamwe bamaze gucikamo ibice. Hariho abumvira amategeko y'u Rwanda, hariho n'abatumvira amategeko y'u Rwanda. Ibyo rero si byo dukwiriye gukurikira. Icyo nabasaba ni ukuntera inkunga tukamagana iyo mategeko ya leta y'u Rwanda, kuko nta tegeko na leta y'u Rwanda, yategekwa n'itegeko rya Nations Unies ryerekeye ku mpunzi, niko akwiriye gufatwa. None Boniface Benzinge, uravuga uti abo b'umuryango bamaze gucikamo ibice nk'uko byumvikana. Wowe wisubije amaso inyuma nk'umuntu wabaye uruhande rw'umwami igihe kirekire, uzi ibyiyumviro by'umwami, ibitekerezo bye, ni wowe uzi ubuzima bwe bwa buri munsi mwabanaga. Motivasiyo y'uko leta ishaka umugogo, kuri wowe ntisubije amaso inyuma ubona iyo motivasiyo ihatse iki bwana Boniface Benzinge? Icyo mbona ihatse ngira ngo ni ukugira ngo irimbure ubwami rwose bitazongera no kuvugwa. Ikindi no kugeza ubu erega leta nta nubwo yiyerekana cyane, irihisha inyuma y'abantu, ariko niba bakoresha nicyo kitari gikwiriye kubaho nyine. nk'uko nabasobanuriye, leta irabizi yuko itamufiteho uburenganzira na bukeya, ariko ikihisha inyuma ya bamwe mu muryango we kugira ngo bagire ibikoresho ngo ni icyifuzo cy'abo bantu. Ese abo bamushaka bo ko batari mu Rwanda, ko barashaka ko ajyayo wenyine kuki? Abari mu Rwanda bavuga bamushaka ni bande? Uko kugeza ubu bavuze ngo mushiki uri muri Kenya, hari n'umukobwa wabo nawe uri Burundi, nibo barwana kuri ibyo bintu ngo nibareka atahe, bo ko batatashye ngo basubire mu Rwanda,
ikintu bashakira yuko hajya mu Rwanda ni nabo ntibaruri mu bwabo. Ibyo bibazo nibyo abanyarwanda bibaza, kumva wa mugani mushiki wa Kigeli ndetse n'uwo mukobwa wenyine aribo bashyizemo ingufu cyane. Urwandiko twabonye ejo rwavugaga yuko rwandikiwe Washington DC rwafashe icyemezo ko umugogo uzatabarizwa i Nyanza aho umwami akomoka ndetse y'Imingoma. Uyu munsi rero tukaba twari twanumvise n'ijambo ryawe uvuga uti umwami yatabarizwa ahantu ariho hose usibye mu Rwanda. Ibitangazamakuru bitandukanye urumva ko bifite inkuru zitandukanye, akenshi bakibaza bati motivasiyo yabituruka. Ari niyo mpamvu nyine umbwira uti biragaragara ko leta ishaka guca ubwami. Hari amakuru twumvise ejo mu bitangazamakuru kuri radiyo Ijwi ry'Amerika aho uwitwa Rukeba ashimangira ko umwami yasize umwana, kandi avuga ati umwami wundi azima ingoma undi amaze gutabarizwa. Nabyo byatunguye abantu kumva ukuntu uwo muntu wavugira kuri iyo radiyo ashimangira yuko umugogo wajya i Rwanda, umwami agatabarizwa i Rwanda, undi mwami akimirwa i Rwanda, kandi tuzi neza yuko leta iriho itemera ubwami. Yakomeje kwangira Kigeli wa gatanu Ndahindurwa kugaruka mu Rwanda kugira ngo habe referendum cyangwa kamarampaka kugira ngo abanyarwanda bihitiremo nk'uko umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa yamye bisaba leta y'u Rwanda. Ejo rero abantu babyumvise nabwo bongeye gukubitwa n'inkuba bibaza bati bishoboka bite ko bavuga ngo undi mwami azima abo umwami w'umuco, bihurira he umwami w'umuco n'umwami ukurikiza itegeko nshinga rya Repubulika? Nk'uko nigeze kubisobanura, umwami Kigeli wa gatanu yima yasinyiye ko azaba umwami ugendera ku itegeko nshinga. Umwami w'umuco ni umwami traditionnel, ariko ugendera ku inshinga ni umwami constitutionnel. Icyo ni ikintu abantu benshi bakwiriye gusobanukirwa. Bajya banavuga ngo bakwiriye kumugira nk'abami bo muri Uganda. Abo muri Uganda ni abami traditionnel, ntabwo ari abami constitutionnel. Nabisobanuye kenshi ko Kigeli ni umwami nk'uko mu Bongereza babifite, nk'uko mu Babirigi babifite. Donc abami constitutionnel na traditionnel ntabwo ari kimwe. Icyo ni icya mbere bakwiriye gusobanukirwa. Ikindi ndagushimira Serge kuba uvuze ibyo uriya mugabo Claude Rukeba yavuze. Natangaye kumwumva avugira kuri radiyo. Umuntu bakoresha nawe ubwe n'ubu n'amazina yarayahinduye, nta cyitwa Claude Rukeba. Ndabizi ko ari hano muri leta zunze ubumwe za Amerika, ariko yavuye muri Canada yadekaraye ko yapfuye mu Canada. Nabyumvise rwose. Rukeba Claude twitaga Cuyi yarapfuye, niko byitwa. Ageze hano amazina yihaye sinyaza. Kuba namwumvise kuri radiyo byanashekeje. Ni umuntu wapfuye yidekaraye ko yapfuye hariya mu Canada. Yari afite umukobwa wabo wa Kigeli ari we wa Bideri witwa Ijigisha, turamuzi. Ndetse no muri abo bari baje kureba umugogo w'umwami yari ahari. Uwo muntu wadutse nonaha bazanye uvuga nk'umunyarwanda yarapfuye, ni umuzimu we cyangwa niwe? Birashekeje cyane kumva uwo muntu wagiye kuvuga amateka y'u Rwanda. Nta n'agaciro afite ku mateka y'u Rwanda. Ni umuntu wahemutse. Yaje asanze umwami hano aramuta, ajya mu cyaro cye cy'inangaha, ndetse twebwe ntidukurikirana n'umwami ntiyabyitayeho. Ariko biteye isoni kubona umuntu wazimiye wihimbye andi mazina, widekaraye nk'umuntu wapfuye muri Canada, ariko byanditse akaba akivuga ngo aravuga inkuru, avuga amateka y'u Rwanda. Uwo muntu mwamuha agaciro koko? Twabyumvise nyine ejo kuri radiyo Ijwi ry'Amerika, ni nabyo twibazaga ukuntu avuga ati kuri njye ndumva umwami yatabarizwa i Rwanda hakima undi mwami kandi akaba umwami w'umuco. Byaradutunguye nyine, kandi akavuga ko yari umuvugizi, yari umwe mu babyita ngo iki, mu bajyanama b'umwami Kigeli wa gatanu Ndahindurwa. Ntawe urimo, ntabwo ari umujyanama w'umwami. Nitwa yewe n'umwami ntiyaraza aho aba rwose, yarazimiye. Ndakubwira ko yahinduye amazina. Ntabwo tuzi amazina agenderaho n'ubu, kandi unabajije bazamwake idanite ye azababwira uko yitwa. Njye nicyo kimenyetso naba uwo muntu uzayaza kuvuga ibintu by'u Rwanda ate?
uwo muntu niwe bagenderaho kugira ngo bagire umuco w'u Rwanda. Nabwo ni ukwerekana ko bakiyoba abantu bakivugana nawe. None bwana Boniface Benzinge, ndabizi neza ko muri ibi bihe nyine tukirimo n'ibihe bikomeye cyane, umugogo w'umwami uracyari aho, ntabwo turamenya neza aho uzatabarizwa, kandi iyo abantu bari mu kiriyo abantu bagerageza kubafata mu mugongo mu buryo bushoboka bwose. Twakomeje gusoma itangazo tuvuga tuti abifuza gutera inkunga bakoresha nimero za konti mwagiye muduha ndetse na PayPal ya Kigeli Akadomo Fondation@yahoo.com. Abanyarwanda bashaka kwibaza nk'umuntu wakumva ko rwose afite ubushobozi bwo gutera inkunga, hari izindi nzira yacamo kugira ngo abegere arebe ko yabatera inkunga, kuko turimo turumva ko bishobora no kuzagera aho hazifashishwa abanyamategeko. Twamaze kumenya ko nabo bitirira bihishe inyuma y'u Rwanda cyangwa leta y'u Rwanda ikoresha, nabo barimo kuvuga ko bashatse abavoka bagiye kujyana ibibazo mu rukiko. Urumva rero ko muzaba mukeneye ubufasha bukomeye mu minsi iri imbere. Ibyo uvuze ndagushimye Serge kuri iyo ngingo, kuko niko bimeze. Byabaye ngombwa yuko ngomba gufata avoka kugira ngo aduhagararire muri ibyo bintu, kuko iyo bigeze mu mategeko bigomba kubahirizwa n'abavoka bafite uburyo bwabo bagaragara kandi no mu maso ya leta bumvikana kurusha ijwi ry'undi uwo ari we wese. Byabaye ngombwa rero yuko ngomba gufata avoka. Abashaka kuduha umusanzu bawunyuza kuri izo nomero twabahaye, ni Directeur General wa Fondation, akaba ariho batangira imfashanyo, kuko avoka tugomba kumuriha ni koko, kandi si amafaranga makeya, ariko niyemeje yuko tugomba kubikora kugira ngo ushyigikire ibyo bintu. Ikindi kugira ngo batazatwibira umugogo. N'ubu ngubu koko umugogo urashingaye, avoka naramufashe arahari, igisigaye no gukomeza. Ariko mugize igitekerezo cyiza kandi nabibashima abantu mushaka gutanga umusanzu ngo mudufate mu mugongo. Yewe igitekerezo cyanjye nyine kandi n'igikorwa cyanjye naragikoze, ariko n'ubundi ngo umwabagirwa n'abagabo. Namwe ni muba abana b'umwami mumfashe. Ubu ndakora jyenyine ni koko, sinabonye uburyo ntaka cyane, ariko ugize neza kugira ngo wibutse abana b'u Rwanda bose yuko mukwiriye kuntera inkunga. Urakoze cyane, kandi ndakomeza kubishishikariza nyine abanyarwanda hirya no hino, nk'uko bigaragara na petisiyo imaze gusinywa, bose babishyigikiye. Ubwo ni ukureba uburyo twanakora fundraising yo kugutera inkunga, kandi ndakeka ko nta wabyanga. Ubwo tuziyorganiza tubirebe uburyo tubikora. Akandi kabazo wenda k'amatsiko mu bibazo nandikirwa hano no kuri radiyo Itahuka, abanyarwanda baribaza bati Pasiteri Ezra Mpyisi yagiye azanye n'inshuro nyinshi zitandukanye kureba ndetse areba n'umwami Kigeli V Ndahindurwa. Ubu muri iyi nshuro ubwo yagarutse aje umwami yatanze, ikibazo barabaza bati mbere yavugaga ko atari umuhindiro, ko atabarizwa mu bahindiro, none ubu ngubu ngo arabarizwa mu bahindiro. Nk'iyo umureba yarahinduraguye imvugo avuga ati sindi umuhindiro ntago bindeba, uyu munsi akaba ari we uyoboye abahindiro, abantu baba bashaka kwibaza icyo utekereza nka chancelier y'umwami. Erega nta gitangaza kirimo. Muzi neza yuko abantu bari mu Rwanda barigura, babaha amategeko y'ibyo bagomba kuvuga cyangwa se bakabahitana. Wowe se Makuza ejo bundi ko muzi ko yari Mutaraga, mwibwira yuko azize indwara yarasanganywe, kandi hari n'abandi nk'abo benshi bagiye bahitanwa. Ni ukuvuga rero yuko umuntu uri mu Rwanda uza gukora ibintu hano kenshi aba yigura, ntabwo ari ibintu by'igitekerezo cye bwite. Ezra Mpyisi twaranabonanye yewe yaje kubimbwira, ariko ubwanjye naramubajije ubwo uheruke n'umwami yaguhakaniye turi kumwe, none se ubu ngubu kuko yigendeye ubu niho tuza guhindura ibintu. Igiyewe nubahiriza igitekerezo cy'umuntu yavuze akiriho, maze rero izabo ngo bagenda bagaruka. Mukuri simbarenganya, nguye amagara aterewe hejuru, nabo ni ukwigura. Ntawe umuntu ufite uburenganzira. Ikindi murabizi imikorere y'ire ya leta, ibyo si ibanga. Urumva ni ugukora icyo babategetse, atabyemera ntabeho. Natwe n'ahangaha turirinda,
kuko ntabwo umuzaba bo bagiye bahiga serivisi urabizi ubwawe byakugezeho none se hariya muri Hollande ibyo bashakaga kugukoraho n'abo bantu nino bashobora kuhaba kandi si igitangazo kandi barahari no mu Canada hariya barahari abantu rero benshi babivugishwa n'ubwoba ntugire ngo abantu bose bateye kimwe hari wabihaze cyangwa se abahaza amagara mbese nkanjye mbivuga mbizi urumva twese abavuga abarengera ubwa muzi neza yuko uriya ngoma ya Kagame ntabwo ishaka ubwami abavuga ubwami twese ntabwo turebwa neza ibyo murabizi nta gitangaza rero kirimo nibyo Ezira avuga rero mu rundi ruhande ndamubabarira bamwe barigura urumva ndabibona kandi narabimubwiye simpindura igitekerezo Ezira Mpyisi niwe waduherekeje tuza twaje turi batatu umwami nanjye na Ezira Mpyisi muva muri Nairobi muza muri Amerika twari turi kumwe niwe watuzanye rwose twebwe twaje ari ubwa mbere ariko niwe wari uzi abantu bino niwe wagiye kuduperezanta takoma muri headquarter y'Abadventiste nibo baduhaye inkunga ya mbere yari inshuti icyakora yagize n'ubugabo bwo kugira ngo aze gusezera byibura kuri shebuja kandi n'ubu nta kintu kibavuga ariko agira ati leta irashaka ibi ibyo rero bya leta ishaka abayemera bazajyane nabyo ntaguciye mu ijambo Jean Sorier kuko hari abantu bakuze nyine tumaze iminsi tuganira mu buhamya cyane cyane hari ubuhamya bwo muri 1999 ubuhamya bwo mu 2000 mu gihe byari bishyushye mu Rwanda bavuga ngo umwami ari hafi gutera u Rwanda muri ya nkubiri nyine abantu bahungaga abandi bagafungwa hari ibiganiro byagiye bica kuri televiziyo y'u Rwanda byari birimo Pasiteri Ezira Mpyisi birimo ba Safari Stanley birimo ba Charles Murigande n'abandi batandukanye aho bo bashimangiraga ko ubutegetsi bwa cyami butemewe batanabushaka Ezira Mpyisi akaba yarashimangiraga ko umwami yakagaruka ari nk'umwami ndetse bakanambwira bati yaranikubise ava mu biganiro rwose atumvikana nabo nakwita abemeraga yuko habaye referandumu ikirukana ubwami mu Rwanda nyuma yaho rero nyine nibwo batangiye kumbwira bati bitewe na leta nyine yatangiye kugenda hinduka n'icyo gihe naho Kagame yavuze ati umwami nanagaruka tuzanamushwanyaguza kandi na Pasiteri Ezira Mpyisi nta na reaction yagize kuri ayo magambo abantu bose bibuka ko yavugiye ku maradiyo na televiziyo mu gihugu cy'u Rwanda n'ubu ngubu mukuri Ezira ntabwo yigeze ahindura imvugo kuri ibyo n'ibyo bavugaga n'agaciro k'ubwami ikintu yaje avuga gusa no kugira ngo ati ducyure umugogo w'umwami tujye kutabariza mu Rwanda ati nta cyaha yigiriye u Rwanda ati u Rwanda rukwiriye kumwubahiriza ariko akibagirwa yuko leta yaciye ubwami izamwubahiriza abo bashaka kumucyura baciwe nibo baciye ubwami ntibashaka no kuba ibikerekeye umwami n'ubu ntibagira reconnaissance y'ubwami ubwo se bamucyura bamwisende aho ngaho niho haza hari ntibajye babibwira injiji zidasobanukiwe ariko umuntu usobanukiwe utekereza kuko we yabyumva ikindi Pasiteri Ezira Mpyisi nta nubwo akunda guca iruhande niba ejo bundi baramubajije byinshi bavuga ngo arababwira ati muri injiji naranabimubajije narasitse neze ariko wowe urabagaye ko ari injiji n'ubu arabyubahiriza pe agira ati ni umwami wanjye kandi yabaye n'inshuti ya Mutara urumva icyo yaje avuga gusa ni ukugira ati ni mureke umugogo utashye kuko ngo arizo Kagame yifuza ibyo se wawureka ngo kuko ari umugogo no gushinyagura hari ikintu wavuze gikomeye uvuga uti umwami yabaye umwami w'igihugu ntabwo aba akiri uw'umuryango aho ngaho rwose nahise numva uburemere bifite cyane cyane kugira ngo turebe n'ingufu mushiki we w'umwami avuga ndetse n'abandi bamukomokaho ko twabonye amanama bagiye bakora i Kigali mu Rwanda bavuga ngo umuryango w'umwami Kigeli V Ndahindurwa ngo wateranye udesida yuko umwami atabarizwa i Rwanda ariko nk'uko bimera nyine mu bwami icyo kintu uvuze ni ikintu kigaragaza yuko umwami atakiri w'umuryango agengwa n'inteko y'umwami ndetse akaba ari umwami w'abanyarwanda ndakeka ko kivanyeho n'urujijo kureba
uburemere umuryango wavuga gufite ku mwami Kigeli gatanu? nyine nuko babikorerwa na leta yifuza kugira ngo imushinyagurire, ariko ubundi abanyarwanda bose bakwiriye kubyumva kandi bakwiriye kuzishyigikira. nk'uko nabivuze nta kindi nakongeraho kirenze umwami yimye nababwiye ko n'igisobanuro nuko izina rye ry'ubututsi barivanaho bakamuha izina ry'ubwami. ni ukuvuga yuko atabikiba abatakira umututsi ababaye umubyeyi w'abanyarwanda. maze rero muri icyo gihe ntarobanura abana, umubyeyi wese mu kinyarwanda ibyo murabizi. maze rero uko niko dukwiye kubifata, ntitubifate nk'uko babifata ku bwabo. ntibaca ubwami ngo ntibaca ubwami. hari akabazo kandi bwana Benzinge nandikiwe muri iyi minsi nako wenda nakubaza. abanyarwanda baribaza bati umwami wundi azimikwa ryari? mu migenzo ya cyami ntabwo ushaka gutangaza umwami mbere y'uko undi atabarizwa, ndumva ariko bimeze. ibyo sinakubwira igihe cyacyo kuko hari ababigenewe babizi, nibo babivuga. kandi ngira ngo murabizi nuko imwima byagenze, babivuze mu itabaza ry'umugogo w'umwami. ibyo rero birandenze, si ibyanjye. kandi n'ababigira nabo ni ibanga ryabo, babivugiriye bigomba kuvugwa. ntabwo ubu hari uwagira icyo avuga kuri ibyo ngibyo. uwabivuga twamubaza niba ari umweru cyangwa atari we, cyangwa niba azi iryo banga. ibyo ni koko niko biri. hari abagenewe uwo mwuga, nibo bazatubwira. none chancelier y'umwami, nzi neza ko hari gahunda riteganyijwe ejo yo kongera gutanga amahirwe ku bifuza gusezera umugogo w'umwami. iyo gahunda ikaba yasubitswe ni koko yavuyeho, kuko ntacyo tukibyihutiramo kandi twasanze bitari ngombwa, ahubwo birazana utuduruvayo tw'amafuti bidafite agaciro. tukanga rero imvururu zaba, tukabyirinda. ntabwo twazana ikintu tureba twibwiraga ko ari cyiza noneho ngo ari cyo kizazana imvururu mu bantu. ndagushimiye rero Boniface Benzinge, chancelier y'umwami. ubwo tuzakomeza dukora ibishoboka byose, cyane cyane nzifasha radiyo itahuka kuko niyo abanyarwanda ku isi yose batega amatwi. turebe n'uburyo twatabara umuryango w'umwami, tugutabare. nzi neza yuko akazi uriho ukamazeho iminsi myinshi, ni akazi kavunanye kandi ngira ngo tugushimire. kandi natwe nk'uko babivuze ntabwo tuzabigwari, tuzakora uko dushoboye tugutera ingabo.